We can and we will. We can and we will. Ayo, what's up beautiful people? Nubundi reka tukomeze tubifuriza ibihe byiza cyane. Muri mwese mudukurikiye gahunda 5 reka tuvuge ku gikorwa kiri kubera mu Rwanda mu gihe kiri kugera ku munsi ya nyuma. Ni igikorwa cya bar cyangwa se amarushanwa nyafrika y'umukino wa basketball, aho abahanzi cyangwa se ibyamamare byo mu Rwanda byagiye bigaragaza ko bimaze gusobanukirwa kuba bakwitabira amarushanwa agiye atandukanye nyuma yuko wenda habamo ari ibyishimo, ariko hari byinshi bagenda bahuriramo nka connection ndetse no kumenyana n'abantu bagiye batandukanye. Ikindi kandi hakabamo no kugenda basobanukirwa byinshi mu mikino, kuko ushobora kuba uri umustar ariko utazi ngo umukino wa basket ukinwa gute cyangwa se amakosa nayahe bigenda gute na gute. Hanyuma muri kubona ibyamamare bigiye bitandukanye, Winnie Solo na Davis D, hakaza umudije bita Ahiyo, hakaza Kijuno Kizigenza na manager, hakaza Ish Kevin n'umukobwa bita Leila. Abo ni ibyamamare byagiye bigaragara bitandukanye cyane muri iri rushanwa rya bar. Ntago ari bo bonyine cyane, n'abandi bagiye batandukanye. Urabona uwo mwana w'umukobwa w'umu influencer ari kumwe n'umusore bakundana. Ni byiza cyane, bigaragaza rero ko abahanzi b'abanyarwanda cyangwa se abastar cyangwa se ibyamamare byo mu Rwanda bimaze kugenda bisobanukirwa ibijyanye no kuba batemera cyangwa se kuba bagenda kwi-expose, kuko ndakeka muri aya marushanwa ya bar harimo abantu benshi bagiye batandukanye. Murabona manager wa Diamond Platnumz ari kumwe na Coach Gael ndetse n'umuyobozi wa 155 AM. Ishkefe niwe twakomeza kubabereka ari kumwe n'umukobwa bita Leila ndetse na Rogan Joe. Aho urabona ko bari mu rushanwa rya bar hano muri Kigali Arena. Byose rero akaba ari ibintu bigaragaza ko igihugu cy'u Rwanda cyangwa se umujyi wa Kigali umaze kuba umujyi w'ibyishimo ku bantu benshi cyane bagiye batandukanye. Biri kugaragara cyane kuko urebye nk'ibitaramo biri kuba nk'umusore bita Shari Poppy abagiye mu gitaramo yarayakoze uyu mugoroba washize ku itariki 29. Babonye ko ari umusore watanze ibyishimo byinshi cyane nawe. Tukazanaho ibyabaye ku munsi w'ejo, igitaramo cyabaye kijyanye na finale ya UEFA Champions League. Igitaramo cyari kiri mu DJ bita Ahiyo, mwamubonyeho ngaho umeze nk'umuzungu. Akaba ari igitaramo nacyo cyatanze ibyishimo byinshi bigiye bitandukanye cyane. Rero nukuvuga ngo ikigaragara cyo Kigali mu Rwanda ni umujyi umaze kugaragara ko ari umujyi wa entertainment cyangwa se utanga ibyishimo bigiye bitandukanye. Ikindi twakubwira cyo nuko uwo manager wa Diamond Platnumz yabashije kuba hano mu Rwanda, yabashije kuba yagura inzu ya miliyoni 120. Bigaragara ko rero ashobora kuba agiye kuza gutura no mu Rwanda. Abantu benshi y'abastar benshi cyane mu Rwanda bari kuhakunda cyane, bakuza guteganya kuhatura. Urumva rero ko ari ibintu byiza cyane. Rero manager wa Diamond nawe akaba yiyongeye mu bastar bo muri Africa cyangwa se muri East Africa bashobora kuba bagiye kuza gutura mu Rwanda, kuko iyo nzu yayiguze Gacuriro. Na makuru ahari yizewe kandi afite na proof. Ni ukuvuga ngo iyo nzu yayiguze ku munsi wo kuwa gatatu nibwo yatangiye gutembera mu Rwanda, kuko yari yaje mu marushanwa ya bar aribwo yari yatangiye agenda asura ibice byinshi bigiye bitandukanye. Hanyuma rero afata umwanzuro kuba yagura inzu yayiguze hara Igacuriro, akaba ari inzu yatwaye miliyoni 120 z'amafaranga y'u Rwanda. Ukumva rero ko ari amafaranga menshi cyane, kandi ukumva ko ari ibintu bifitiye akamaro igihugu cy'u Rwanda, kuko nimba ari ibintu biri kwinjira mu bijyanye n'ubushobozi biturutse mu bandi bantu b'abatari abanyagihugu ariko bakabyinjiza mu Rwanda cyangwa se bakazana izo mari ndetse n'ubwo bushobozi mu Rwanda bujyanye n'amafaranga, nibyo agaciro cyane. Uwo musore rero uwo ngo ni Coach Gael ari kumwe n'umuyobozi wa 155 AM, akaba ari murumuna we, bari kumwe na Salem manager wa Diamond Platnumz. Uyu ngo muramuzi cyane, wambaye sengre y'ubururu ndetse n'inkweto za Air Force, wambaye amarinete wicaye
akaba ari we manager wa Diamond Platnumz. Akaba ari byiza cyane rero, aho ngaho akaba ari umunsi wa mbere bar yatangiraga muri PK Arena. Bivuze ko rero u Rwanda rumaze kuba igicumbi cy'imyidagaduro hano mu Rwanda cyangwa se muri Afrika ndetse no muri East Africa muri rusange. Ubwo bigeze hano abamanager b'abahanzi bakomeye muri Afrika baza kugura amazu yo guturamo muri iki gihugu. Reka tubashimire cyane, iyi ni Black TV 250. Reka tukomeze teganyirize byinshi cyane bigiye bitandukanye, mukomeze mugire ibihe byiza cyane. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Peace and love, much respect. We can and we will. We can and we will.